bakunzi ba radio na televiziyo ikamba muri kumwe nanjye Jean Paul Ntagara ubasuhuza kandi ubifuriza ibihe byiza uga nkavuga ntese nuko wenda ari ubugome nuko wenda ari uko abantu bitereye wenda reka tuvuge ko impotanya ari abagome pe ariko na abagome kugeza naho ubugome bwabo butegeka umuntu gukora mu mufuka akagemura ntabwo ibyo ni bwa bugome abantu bageze aho kubera uburyo byabaye generalize ku isi hose kandi nta ukoma nta uvuga urumva abantu noneho bahebera urwaje basa n'abigura nge niko mbibona ubwo wenda urimo uravuga wese nawe muri Afurika none se bari muri Canada nabo bahebeye urwaje no muri Amerika yanjye nicara nkareba ibintu nkabigereranya n'ibindi aha hari igihugu cyo muri East Africa kibamo umutwe w'abagizi ba nabi ukora nka leta kandi uba muri icyo gihugu na leta irawuzi irawutinya pe reka ne guca n'amarengane n'ibindi muri Kenya habamo umutwe witwa abamungiki mungiki zisoresha mu masoko na leta igasoresha mungiki zisoresha ikintu cyose gihumeka n'iki ibintu byose ugomba kubishyura nk'uko uzi leta yifuza ni mafi ni mafi iba muri kiriya gihugu leta ntiyabasha kuyirwanya byarayinani irayireka ziba leta ebyiri runga ikibazo rero cya FPR ni copy conforme niyo rwose namungi yewe ni abantu bafite igikundi kinini cy'abagizi ba nabi kigenda everywhere mu gihugu imbere kirimo no hanze yacyo kirimo nacyo cyagikurikira abanyamahanga abene wabo bahunze bo ni mu gihugu imbere ariko twebwe icyacu dufite twe gikora mu gihugu kigakora no hanze yacyo gifite abaja benshi abajenti cyamungiki cya FPR yes gikurikira abantu iyo bari ahari bo hose impamvu aba bantu batanga amafaranga rero muri za Malawi ngo baba bababwiye buriya ko aribwo bazagira amahoro iyo mungiki nta kizabatwara ni nk'uko muri Kenya udashobora kuvuga ngo ufite business yawe usorera leta ngo bibe bihagije udasorera abamungiki mungiki ijya mu isoko igasoresha batayisorera bikaba ikibazo ni ibi rero bya FPR mubona nayo ifite icyo gitimu cy'abagizi ba nabi bakwiriye ku isi hose aho abaturage bari urumva nabo baba bavuga bati twiberewe FPR rero yo iravuga iti muzabyemera ku neza ni mu byanga tuzabateza leta y'igihugu murimo ni mu byanga tuzabagura ahantu hose nta mahoro muzagira noneho bakavuga bataho reka twiturize basi tujye tuyabaha nta kundi ntabwo abantu bayoboka FPR bayobewe ko ari yicana ntabwo bayobewe ko ayo mafaranga bayiha ajya kubica ariko doko habuzemo ubugabo habuzemo kwihagararaho haburamo no kuba kumwe kuko kuba kumwe kw'abanyarwanda ubwabyo byabaye ikibazo burundu sinzi ko bizanasubira kongera kuba abantu ubwo ntabwo warwanya icyo gikundi cyaje kiri kumwe ngo kirwanye uhagaze wenyine kuko abanyarwanda nta hantu bagihura ntaho bagihuriza bose babaye babaye nka za nkoni za wa musaza yahaye abuzukuru be ngo bazivuge abanyarwanda umwe ahagaze ukunduka ibyo rero byorohereza FPR kubageraho kandi aho hantu bakorera ibiri kumwe nabo aho bahumeka iri kumwe nabo igendana nabo umunsi ku wundi ni uraduha umunsi ijambo bigeze gufungira ntagana bwaravuze ngo turatugabane ntiwanga bimenyetso niko ikora uraduha cyangwa tugusenye ni ibisambo naho biriya babazaga rero ngo mu nkambi twevurema twara abantu Habyarimana nubwo yaba afite ibyaha runaka yishe abategetsi yavanyeho muri 73 afite ibyaha pe
byinshi ariko si byinshi ku rwego rw'inkotanyi no ni hahandi ngo wirukana umugore uguguni gufa ukaza nurimira mu muri natwe twazanye uguri umiri gufa umiri nka yose ntabwo twigeze tumenya ko ntabwo twigeze tumenya ko Habyarimana twari dufite yari ikirezi ntabyo twamenye ese mwemaye ubu twemeranye ko hano mu kiganiro twemeranye ko bari abantu bakora biriya bajye muri FPL bagira gute donc nta yandi mahitamo bafite ni mu ngiki ituma bakora birabi amahitamo bakayagize baramutse bamenye ko bafite ikibazo bakiyegeranye bakabasha kurwanya iyo mu ngiki ubuse wowe iyo mu ngiki kutayigiyemo kandi ko ntawe mwafatanyije njyewe ko ntayigiyemo Marija niko atayigiyemo kuki hari abandi batajya muri badateza ubwoba niyo mu ngiki kuki coward people abantu bari coward buriya umuntu wita matata yaduhaye ijambo tugomba guhora twibuka wanga ubwoba butoba ubwonko Dok ubwonko bwa bariya abantu burimo burimo ibyondo buratobye. Kubera ko FPL yababwiye ko yica ibabwira ko ifite amaso ahantu hose ngo nta hantu wayihisha ngo ibintu byose bayabibonye dok bayihinduye ikintu cy'Imana basenga niyo mpamvu bajya no kwijyamo bakabanza kurahira ni ikintu cy'iki no kubigura ni ikintu cy'Imana kiri aho ngira ngo cyababwiye ko nikitahaba batazabyara bamugani wa cyagiye bavuga ko ngo abagore batazabyara umwami nagenda mbese ni icyo kintu babubatse mutwe ariko abanyarwanda pe babaye coward ariko bahambabarire aba bahunze bo bakiruka bakagendana na FPL bakagera niyo bagenda bagera bakagenda nibo batobamya mu bwonko kurusha abandi kuko yarabirukankanye yarabishe nta mu yari bafitiye ariko aho bicanye uyu munsi arapfa gutuza gusa akavuga ati kugira ngo ntuze cyane ntuze igihe kirekire reka nigure reka ngurire FPL uragura FPL uzahera mu mahanga ubuse ko ejo bundi bari babirukankanye induru bayivugirije FPL sisa sinabonye bahamagara guverinoma yacu sisa arababwiye ngo babajyanye mu nkambi imyenda bayishyira ku mutwe atangira guhamagara guverinoma guverinoma niyo basorera ariya mafaranga ibyo nakubwiraga ko ngiye mfitanye ikibazo nabo ba oya ubutaha tuzabihorera sevure singiye kukubeshya hari igihe nge ntazagirira impuhwe abantu aba bantu bari muri SADC birirwa bari kandi barugarijwe pe barugarijwe ariko bameze nk'aba bandi bavuga ngo babone inzishya ngo nimusase turyame era ko FPL izaha imbaraga zirirega nayo yakuye amaboko mu nkambi z'impunzi buryo ubundi umuntu uri mu buhunzi siri tubunzi bwo muri Afurika bari aba FPL bateye urugamba bahabwa indobo y'ibigori n'abariya baturage bahabwa inka umuturage akafata inka z'akazikingurira agatsikubita inkoneti ngaho ni mutware mujye kurya mujye kurwana abana banjye birangije bauhereza n'abana babo none banasubiragayo bakamubwira umwana wawe ararya iki kwaduha umwana kandi yenda barakumusifuza none abandi babavanye mu Rwanda barabirukankana babacica Kongo barabakomeza barabambukana bageze aho bicaye aho bacuruje bagize utuntu burya impunzi aba ari impunzi yaba iyo muri Afurika yaba iya ye witwa impunzi nahoze mbiganiraho Justoma n'uwo muntu wo muri twahoze tuvuga no muri Congo Brazzaville turavuga ati rega nubwo namwe muvuga ngo twagize hano muri bihugu ariko ujya kwa prayinga kazi ujya gukorera umuntu bakakwandikira ifishi akagura ati uzuza CV yawe kugezaho bakreya amayeri yo kugira ngo ntibakubaze directement ngo uva he ayo uturuka ariko muri ntuza wuzuza hari ahantu bakubwira ngo vuga indimi zawe hanyuma nurangiza uvuge range materineri ntabwo ushaka igifaransa cyangwa icyongereza no uhita ushyiraho ururimi rwawe mashini igahita igufata wishyizeho urundi rurimi rw'ikindi gihugu okay tvndu ihita ikubaza dokeri nasiyone ni ukuvuga ngo nubwo waba uri umukanadiya cyangwa umunyamerika ugomba byanze bikunze kuvuga canadien d'origine wo mu Rwanda d'origine rwandaise donc nuko nguko bimeze nta kintu gihindukaho muri ibyo ngibyo waba muri Afurika waba hanze igihugu cyawe naho ngaho rero ho nibura baba baciye amarenga ahangaho handitseho uri umuzungu uri umwirabura
ura cyangwa uri umukara di ibyo ugomba kubanza ugatikinga hajyanye nawe gakoshe hano nta marenga arimo hayo uri umuzungu uri umwirabura uri umukara ibyo birangi ibyo birangi hari indi priority hari umwirabura wa hano uko byagenda kose umubare runaka uri bufatwe hari umubare nka kumwe mu Rwanda bavuga ngo 30% baba ari abagore na hano bafite umubare uko wabigenza kose ugomba guha abirabura bahana ubwo umbwire igihe bazajya kugufatira ntakizabaho mwemaye icyo gihe ntakizabaho niyo mpamvu rero navugaga ngo abo bantu ugereranyije usibye ko nta nibyo kugereranya birimo ariko ufasha urugamba FPL yatangiye nabo bakabavuga ko bafite inyota ntago twakabaye dufitemo abantu nkabagira mata gira mata uwo nguwo uwo mudamu wumva urimo kubica bigacika niwe wacumbikiye abo bantu niwe wabazanye niwe wabahaye inzira niwe wabashyize mu nzu ye yakodeshaga umva ari isoni n'ikimwaro kubona umunyarwanda agiye kuzaba iciro ry'umugani kandi mu bwicanyi koko mu bwicanyi n'ingeso mbi zose aho umwari w'umunyarwanda kazi akoreshwa mu bucuruzi mu gucuruzwa ababyeyi bakaba batakigira ijambo ku bana babo umugore agata umugabo hari umuntu wambwiye ngo hari abajya mu myitozo y'impotanyi uzwa ngo umugore agenda akamara amezi atatu umugabo atazi yari kandi yagaruka umugabo akaba atagira ijambo muribaza iyo ubwo butegetsi dufite bwaje bugasenya bugahera mu muryango njye numva njye konkurizi yanjye ni ukuvuga ngo twisuzume twese twisuzume uwagize uruhare runini uwagize rutoya ntekereza ko vrema wavugaga mu kanya ngo abantu ngo ntibagira ngo muri conscience yabo ndumva ari ikizami twese twakwiha ni umukoro wo kwisuzuma no kwisubiraho tukigaya ariko muri uko kwigaya tugahagurukira rimwe nk'abitsamuye kuko iri rugamba rurakomeye rurakomeye ariko rugomba guhera mu mitekerereze yacu murakoze nta kindi navuga abanyarwanda ngo ngubwira uwumva ntavunika nizere ko bumva ikindi yarabiririmbye ngo mbe yewe mbwira bumva mbwira ndabyizera abanyarwanda reka twihe shanse ya nyuma kugera kure si ko gupfa ariko imana yemeye ko bigera hariya kugira ngo inkotanyi zizagende burundu ntizizongera no kwibuka mu mateka y'u Rwanda njye nicyo mbona kandi imana kuba yarabyemeye nuko bamwe hari abarebeye bakumva ntibindebe byabanje byarebeye bamwe bakumva ntibindeba birongera bihindura ka bigenda gutyo none bigeze aho noneho twese na wa wundi wakoraga bya bindi mbese twese byatugezeho ni ukuvuga ngo urakora iki muri situwasiyo imeze gutya niyo waba warabigizemo uruhare urakora iki kuko bigezeho buri wese agomba kwibaza urakoze cyane ndagushimiye Marie Jeanne ikibazo rwose abanyarwanda bakidusubize badusubize wa mugani ko tubagezaho urutonde yega sinaha honyine mu Bubiligi hehe hose agatsiko kagakomeza kakisuganya hakaba abo gakura aho kari karabashyize kugira ngo gakomeze kajijishe bajijisha amayeri mwamvise ko ubushize mu Bubiligi umukuru we wa FPL muri bariya twaturumbuye twashyize ku karubanda bamuhinduye bakamuhita bamujyana mu Rwanda kubagaho n'undi uzaza nawe tuzamuturumbura tumushyire ku mugaragaro n'aba ngaba ko gatsiko kiyoruganiza kakaba kongera kamenya ko twabimenyeka kiyoruganiza twebwe turateganya iki twebwe ikiduha abanyarwanda ese izo ngorwa abangaba mubona mwebwe murimo kugambanirwa mwebwe murabibona mute murabiteganya mute ijambo ni ryawe mwemayire nawe usoze ariko icyo gisubizo ndizera ko icyo kibazo ndizera ko ibisubizo tuzagaruka kwa kane utaha mubifite ijambo ni ryawe mwemayire
Urakoze Jean Paul soza iki kiganiro harimo ikibazo gikomeye cy'ingutu kubaza abanyarwanda ngo mufite mugambi iki abanyarwanda ubona bari desperate ukuntu kuko buri iyo rugamba inkotanyi zaturwanishije by'ukuri ni urugamba rukomeye ku munyarwanda wiberagaho akarya karyama akishima akabaho ubuzima bwe nta adatekereza ubugome nk'ubwo twabonanye inkotanyi hariya burema zadukubise icenga zirangije zibeshya abanyarwanda ko zifite imbaraga nyinshi cyane kandi koko wareba ukuntu zanyanyagiye n'induru zavugije ukavuga uti zatugose igihugu cyose cyafashwe ndavuga haba mu gihugu haba no hanze n'induru zivuza n'ukuntu zikoma amadebe bikubwira ko ari nyinshi ariko nta zihari nta ziba zihari rwose njyewe ndakubwiza ukuri nta ziba zihari abantu bibeshya ko ngo zirebera hose icyarimwe ngo zumva ngo zumviriza ngo ntabyo zishoboye zirababeshya niyo mpamvu iyo zibonye umwe zivuze induru zigakoma amadebe kugira ngo wumve ko mwese zibareba ntabwo ari byo ntabwo zibareba ubwo bwoba zababitsemo ntabwo mukwiriye gutwarwa nabwo umunsi wo gupfa ugeze urapfa kandi uri uzatwarwa n'isuri niyo ikujyana iyo uzapfuhiriye mu nzu nibyo biba niyo uzaraswa nabyo nibyo biba njye ubibabwira impfu zapangiwe umuntu wagupangiye urupfu si urwo ruzakwica niba njye mbifiteho amakuru rwose ku rupfu rwawe ari urwo wari urimo kuvuga uti nari kurokoka harimo n'ubundi bwenge unyibutsa ko umugani wawe harimo ubwenge kera iwacu iyo bacukuraga tuwarete abayicukuraga nabonaga bavamo ntabwo bararagamo nuko umwobo bawugejeje hasi bavagamo rero njye narebaga uko bavuye kandi batari bageza kure twarakinaga tukajyamo natwe muri wa mwobo tukajyamo tukanavamo tukajya kwihisha nawo tukanavamo ubwo rero nanjye uko nguko nawujyagamo ndimo gukina byageze aho njyamo biri seriye nabwo mvamo none byageze aho njyamo biri seriye ya metode itiza ndayikoresha mvamo niyo mpamvu umuntu agomba guhora areba ntiwamenya ikintu ubonye igihe kizakugirira akamaro ntiwamenya igihe uzagikoreshereza kuko niba twarajyaga gukina mu myobo bacukuye ya tuwarete tukiri abana ukajya kwihishamo bagenzi bawe bakagushaka bakakubura bakakubwira ngo tanga agatego bakabona uzamutse muri wa mwobo niho wari ubihishe ntabwo njye nari nzi ko inyuma y'ibyo ngibyo nzakenera iyo takitike kugira ngo nkuvemo voila abanyarwanda rero bagomba gukanguka abagome dufite ni abagome batagira umupaka ariko icyo mbabwira iyi nduru bavuze abisha umuntu ikavugira ahantu hose mwese mukagira ngo namwe mwagoswe ni nk'iya ari abantu muri bibiliya nubwo ntajya nsoma bibiliya ariko abafite amakuru menshi yayo nagiye numva ababembe bari ku irembo ry'umudugudu baraciriweyo inzara yateye mu mudugudu abo mu mudugudu bicwa n'inzara ababembe bari ku muryango wawo bicwa n'inzara ariko bibarenze baravuga bati muzi n'ibindi tujye gukeza abanzi bacu niba twica turapfa kuko n'ubundi nidusubira mu rugo ntabwo tubaho bajya ku bya bidido byabo babikubitaga hasi bakubita hasi baba abandi bo bagiye gukeza bagiye no kwisabira ibiryo nta kindi kigiye bati turatewe n'amagare n'ibiki noneho baguriye n'abahandi baje tutera sibyo kubera iki ibyo bidido bahondaga hasi bakumva abanzi babo bakumva ko bagoswe kabaye nuko inkotanyi zibabeshya zikababeshya ko ngo ari nyinshi ngo zishoboye byose ngo zibareba ngo aho muri hose ni ukubeshya ndabibabwira ko ari ukubeshya birabakubwira ngo ibingibi nabanye narimba i Kigali ukwezi kose inshaka ndangije ndanayisi ndagenda ndabeshya se arufo ndabeshya bambariza Alphonse Kicukiro w'umunuzi bakubaze niba mbeshya ukwezi nakumaze ndi kumwe namwe aho munshaka
mwanshakiraga imasaka ndi ku muryango wanyu ko mutambonye ndi ku muryango Kicukiro aho baba bari kunshaka bajya kunshakira imasaka ndi ku irembo ryawo ibakababeshye ntibarebera hose cyarimwe n'abantu n'abantu ntabwo ari Imana bariya n'abantu ibakababeshye ntibakabashuke ibyo rero bababeshye bakababika mu bwoba mugahora mudahumeka bakababwira ngo nimuzane amafaranga tutabica mutabikoze ntacyo babatwara ntacyo babatwara ndabibabwira mbizi nabaye Kigali sinigeze ntanga n'ijana iry'igiceri cyanjye ngo gitange muri FPR kandi ndebana nayo kandi narayabimaga babibona ko nyafite ayo nabahaye ibyo mwabayimbata abayimbata barabakoma mukaza mwirukanka nayo abana bari nayo mwari kugura isukari umwana araranyoye icyayi cyangwa igikoma mukayabashyira ababashyizemo urugereko bagira ngo babashyizemo uruhereko nimwanga ibyo bintu nge ndabibabwira nk'umuntu wabyanze nabaye Kigali sinigeze mbana n'igiceri cy'ifaranga nta nama yabo nagiyemo nta shyaka ryabo nagiyemo nta n'inama zindi n'ibiki n'imiganda byose ntabyo najyaga kandi nta wambazaga ngo kuki utabigiyemo ntawe ngo rero iyo niba bakubwira ibintu byose ukagenda uri uwa mbere gusa nimugerageze mutangire mwange ibintu mwange kimwe mwange iki ibyo bifaranga mwirirwa mubana ibyo biza kubica ese mutekereza ko bajya gukora mu mufuka wabo bakaza bakoresha yo yanyu za miliyoni ejo bundi minisita wa justice yarimo ababarira yabibaze kuri gakondo yacu avuga ati buri mudugudu mu gihugu utanga 15,000 15,000 bigomba kuboneka ku kwezi muri buri mudugudu imidugudu ni 2,000 na mu gihugu ayo mafaranga ni menshi cyane miliyari 2 zirenga ku kwezi ayo mafaranga ntabaho ayo niyo twica niyo birirwa batangamo misiyo niyajya kugura itangazamakuru ibyo bintu mutabikoze mwaba mudutabaye namwe mwitabaye sesa urakoze umuntu avuze FPR yajya arara yicaye rega ifite ibintu byinshi cyane umuntu yayivugaho ifite amafuti mvuga ngo ifite amafuti iyo mafia ifite irindi zina ntazi isa na mungi cyo muri Kenya nimuyange muyamagane nimwe muyihe ingufu mutayizihaye ntacyo yabatwara nta na kimwe icyo uvuga ni ibyo